wenda nari nasobanukirwa ukuntu bipanze nanga kwirwa mbasobanurira ariko uko bikose ubutaha tuzongera kwifatanya nabo dukomeze kino gikorwa ikindi Imana ishimwe ko atari bwo bwa mbere wenda nje mu gikorwa nk'iki ngiki ubu ni ubugira gatatu kandi nagira mbabwira abantu babitangiye ko n'ababikoze ko bino bintu n'umugisha ushobora kuba wibwira ko wenda wabikoze biri aho ngaho ariko nta kintu na kimwe ujya ukora ubura inyishu yacyo abantu benshi bajyaga bakubona mu buryo uba warakaye cyangwa se ukina uri karagiteri y'uburakari bakagira ngo ntabwo ushobora kugira umutima wo gufasha ese we igikorwa cyo gufasha ugifata gute gufasha ni ibintu bisanzwe n'umuntu uwo wese yakagize nyaga atari ibintu bikomeye atari ibintu bigoye ku buryo ari ibintu nyine umuntu yakumva ko byamugora mu buzima nyine tu byakabaye inshingano za buri muntu byakabaye bimwe mu bintu bitugize mu buzima bwa buri munsi nk'uko ufata umwanya ukagikurira abantu ndetse ejo bakana nabo bakwita ko ntacyo ujya ukora cyangwa se umwukari w'abanzi bawe byakaba byiza aho gufasha umwanya ugafasha umuntu uzi ko nawe ashobora kutanakwibuka ariko ibyo uzi ukavuga ati imana byanze bikunze iyo yanyutse cyangwa se n'imana nayo itanakwibuka muwe muri bo ukavuga atari ikintu byanze bikunze cy'ingenzi nakoze nyabunda kubivuga tujye twirinda kwicara uriho ufite icyo ushoboye akujya wicara ukumva nta kintu kirenze wakoze ku buryo bakoresheje ngo niki wumva wakwirata wakoze ugasanga nta kintu kizima wigeze ukora wavuga abantu bakavuga ati yego wakoze ikintu cy'ubugabo gusa rero gufasha mu kintu gituma gufasha ni ibintu bisanzwe ndetse na buri wese yagira hari n'ababibona bakavuga ati ese ko mwagombye gufasha mu kuki tubikoze kugira ngo wenda n'undi wabibonye utari ubizi ko ikintu kinabaho nawe cyangwa se wenda wari unafite uwo mutima ariko avuga ati nahera he mfasha byagenda gute abone ko tujya tubikora wenda ageza kwifatanya natwe wenda izina kiramani rimaze igihe mu banyarwanda Rwanda kuko wenda ariko Kiramani Empire ntekereza ko nta myaka wenda nk'ibiri imaze boostinze n'amezi icumi yes nk'umuntu umaze amezi icumi muri ibi bintu bya showbiz rukaba ari wowe ubashije wenda gutera wenda n'abandi babikora ariko ntekereza ko wenda mu bantu bamaze igihe gitoya ushobora kuba uri mu ba mbere bateye intambwe yo kuza gufasha uwo mutima uwugira gute so yewe umutima kuwugira so kuwugira kwa nuko nzi ko nyine iyo ufashije nawe urafasha bigize ubuntu bwo gutanga nawe urahabwa akenshi tujya twicara tugasaba imana umwana wakifuje ko wampaye imodoka wampaye kamera twe n'ibyo dusaba ko ari byo tuba dukeneye mu buzima bwa buri munsi wampaye inzu wampaye akazi keza kandi tukibaza ngo twe tuba turi gusaba twe tudatanga rero imana ifasha uwifashije iyo ugize umutima wo kuba watanga wowe ngira ngo biranuruha nawe gusaba wa gusaba wowe wimye uhimye umuntu w'imana wowe uri kwicara uyisaba buri munsi rero biba byiza iyo utanze kugira imana nawe niba ujya kuyikomanga ujya kuyisaba izasanga ikuzi ntibizakugora wenda kujya mu rugo uzi isanzwe ujyamo cyangwa se bakuzi biroroshye kuruta wa muntu wenda abona guherekezwa urugero rwa mbere igihe ujyana n'umuntu habaye nk'ikirori ahantu umuntu akakomeka muri cya kinyamitwe cyacu cyangwa akagukurikira rero uburyo ugenda ufite confidence n'uko nyine usanga ari umukozi wamuziranye ugasanga wenda umwana wawe wamuziranye ugasanga wenda ujaride urayizi aho bicara muri ubu uzahantu hose ujye kwicara biba bitandukanye na wa wundi waguherekeje utazi nyine ngo ndacahe so rero nirwo rugero rwo kuvuga ngo rero nimba uri umuntu uzi ko wicara mu zabura munsi ugasaba imana ese wowe ugiye kuyisaba uhera he biroroha nyine kuganira nawe kuko uzi ko nyine hari ibikorwa byawe ujya ukora hari igikorwa uhuriramo n'imana mu masengesho mu gufasha abayo gufasha abatishoboye biba byoroshye rero kujya gukomanga ku mana ikaguha n'abantu bajya bavuga ngo hari igihe wowe hari abadafasha kandi baba bafite kurusha wowe ufasha sibyo rero n'unafite ntiyibeshye ko kuba afite ibyo afite yakaba byagombye kuba afite yaza kubagira n'umutima mwiza cyangwa se anafasha wari kuba ufite ibirenze ibyo ngibyo byiza ku buryo unafasha rero nyine ntakindi navuga uretse gushishikariza bagenzi banjye kugira umutima wo gufasha cyane ko gufasha atari ibintu biri aho ngaho nyine cyangwa birangirira aho ngaho ushobora gufasha kano kanya nawe ukazafashwa mu gihe kizaza iki gikorwa n'ingaruka mwaka cyangwa kirarangira hano oya ngewe nanabivuze kare nakifuje ko ari igikorwa gihoraho bikaba inshingano zacu kuko nabivuze ngo iyo ufashije byanze bikunze hari umugisha nawe utamenya ahantu uri guturuka akenshi
Jewe ndasinzi nimba ari byo nishira muri ko nimba ari byo nishizemo ni byiza. Imigisha yose nge mbonye mitamenya ko hari Imana inkubi inshuro 10 kukiro nigeze guha umuntu. Imana ikintu cyose nanze mba mbizi Imana izango inshuro 10 ushora gutinyira cyangwa se bikaza vuba ariko mba nzi ikintu cyose nanze Imana inkubi inshuro 10 kujya na 5. Rero nago nakifuje ko cyaba gikorwa nyine kirangira anga. Ishora no gutabwenda buri kwezi ariko kikaba hafi. Buri mezi atatu, mezi atatu. Cyangwa se bamwe muri twe bitwayatunyuzamo tukaza tukareba bano kwatanye bwana turi nk'abantu bagera mu 30 ariko twakivuje kuzaba nk'umuryango w'abantu n'igihumbi. Yes. Kuri abantu igihumbi dushobora gufata igihumbi igihumbi ugasanga dushobora iyo miliyoni tuyeje ngo ikase namufasha mu busanzwe gashinga ka business ngo tukaba turamusoresha umuvanye mu nzira kuko turi benshi. Yes. Kandi igihumbi ntabwo ari amafaranga menshi. Ntabwo ari ikintu turi gushaka twakifuje ko tuba abantu benshi kuko muri abantu benshi niyo byaba ari ijana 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 murari buze mu kare buze amafaranga akaba menshi akagira ikintu akemura. Tukakifuje ko umuryango wakaguka tugasasubiriza n'abandi bantu tukaba benshi kandi biranashoboka. Birashoboka ko abantu bafite umutima wo gufasha barahari. Twe twenyine kandi twe niko twabashije wenda kuba twabyoroganiza ariko n'abandi bakifuje kubyoroganiza no wenda gutera n'umwanya badafite cyangwa se babuze ukuntu babikora. Siko ariko twenyine duhe nabo barahari. So rero nakuje mu kitabu gikorwa cyo kirangiriye ahangaha kirangiriye ngo kwezi cya buri mezi atatu kikaba kandi Imana ibidufashemo inshallah nibibe ku magambo gusa tuzaba nini Imana. Yes, reka dushimire umukozi w'Imana Kiramane kuko wenda ngira kwita umukozi w'Imana ko abantu benshi bakuze nk'umusirikare bakuze nk'umuntu ukina ibintu bikanganye ariko ngiye kuba mbonye nkusanze mu gikorwa cyo gufasha mbyita nk'umukozi w'Imana reka tugushimire kwaganira na kamera za Vogue.